Yo kuryama yageze, turakomeza guharira gutya barasanga. None se aranjyana he? Ngiye ko None se nigeze ngiye nkora iki? Ntaho ndajya rwose. None se ngiye nkora iki? Bakomeza bateze akavuyo hano. Ngwino tugende. Agate. Muraho neza, amahoro y'Imana bane namwe, kanizere ko mumeze neza. Njye meze neza, ndashima Imana. Abantu mwari mukumbuye Plank, abantu mwifuzaga kujya kubona Plank, abantu mwifuzaga kujya kubona Sumani na Neira ndetse n'abandi bantu benshi, uyu munsi dore dufite umukobwa mushyashya mutari musanzwe mumenyereye, ariko arabibwira mu kanya. Ngiye ku akabanza kubanza bivuge. Amazina yanjye ni Ingabire Nusayiha, turakoresha Abonge. Okay. Rero uyu ni Jirani. Ubwo ngubwo Jirani ni ukuvuga ngo ni umuturanyi. Tugiye gukora prank imeze gutya. Tukimukira hano, abantu muzi hano si ngombwa ko tuhabereka, ariko abazi muri Bwiza amazu yaho arasa. Tukimuka Asumani yibeshye umuryango ajya iwabo. Ariko ubwo nyine twaje kumenyana nk'abantu bamaze ubu igihe duturanye, hashize igihe. Rero ayo mahirwe yo kuba yaribeshye umunsi umwe akayobera iwabo azi ko ari mu rugo, ndashaka kuyabyaza umusaruro. Tugiye gukora prank imeze gutya. Njyewe ndajya mu nzu, we araza nyine iwacu nk'uko yaza kuvuga uti ndashaka amazi yo kunywa, iby'abaturanyi murabizi. Ubundi aze abaze ko Asumani ahari cyangwa n'ibintu nk'ibyo ngibyo. Icyo nshaka, ndashaka ko ahura na Asumani. Nshaka mugerekaho kesi ya telefone. Mu by'ukuri ntabwo Asumani ari umujura, ntabwo ari umuhungu ufite imico mibi cyangwa iki, oya. Murabizi muri prank biba ari ugukina, ntabwo aba ari imico y'umuntu, gusa tugiye kumushyiraho kesi ya telefone ko yaba yagiye iwabo akayiba. Ariko kuva nyuma y'icyo gihe cyose ajya iwabo yahitiranyije, ntabwo ari ukuvuga ngo ni umuntu usanzwe agenda muri urwo rugo, hoya pe. Ni ibyo ngibyo, ntabwo ndi bujye ngo nsobanure prank yose ukuntu iri bugende, naba ngiye kubarambira. Murirebera. Mwirebere. Urabikora? Yego. Ndakwizeye. Asuma, wampaye amazi? Hari icupa riri aho. Ngiye kurizana mu kirahure. Nanjye. Icupa ryanjye se ntabwo riri aho ry'ubururu? Nari naryogeje nyine, biracyatose. Ese nijoro waje guteka biriya bitonore, Asuma? Bya byo muri firigo? N'umuceri. Eh. Oui. Yiriwe. Wiriwe. Kesha, Asumani arahari? Arahari ureba. Uramushaka? Namushakaga, hari ibintu twari twabuze iwacu. Kawa. Ni ibiki, Asuma? Jyewe se? Ese ibyo bintu byabuze ninjye wabijyana? Yego, kandi nakubonye. Yewe. Nakubonye iwacu ukihagera, hashize akanya tubura telefone. Oya se. Ni ukuri pe, Ga. ntabuze. Ibyo bintu ntabyo nzi. Kazi Telefone. se agenda iwanyu? Ahubwo se ntabwo wigeze umusaka ngo urebe ko wayibona? Nta yindi telefone wigeze umubona itari iye? Ariko ufite ikibazo ahari. Nta kibazo Ariko mfite. mabuja, kubera ko uno mukobwa asigaye munyuraho nkamusuhuza, niyo mpamvu asigaye yifata akaza n'aha ngaha, kuko unyuraho nkagusuhuza gusa nyine usigaye wumva byarakunze ugomba no Ibyo kuza kandi hano ngaha. Narabyiboneye neza n'amaso yanjye. Njyewe ubwanjye. Telefone Mabuja, umuntu twayibuze. arambeshyera. None se Arambeshyera. Suma, mva nkubaza. Nta nubwo tunaziranye ahubwo. Nyine ko nanjye mubonye akomanga aha bikancanga, ko ari uko yise ava ko agushaka, uretse cya gihe uyobera iwabo, wakomeje kujya ugenda iwabo? Oya, sinongeye gusubirayo nyine, nuko N'ejo- mubona mu muhanda n'ejo gutya yarahageze nkamusuhuza. neza, Ariko se nabiboneye. ariko ntabwo ari ibintu byatuma aza aha ngaha kundeba, ahubwo nanjye ubwo birantunga. Ahubwo munyereke n'ahantu arara, ndebe ko hari igihe nayihasanga. Ni telefone se imeze ite? Ni iya Samsung, twayibuze. Eh. Bwaribaze. Ngaho. Ariko Asuma. ubwo ntabwo ushobora kuba wayoba. Oya, ntabwo nayobye kandi mwizeye neza, sinje no kubaza Asuma. Mbese ubundi ku mugani, kubera icyo uvuze Asumani? Ni uko ariwe niboneye. Ariko uyu muntu ni umutekamutwe, ari kumbeshya. Asumani Njye ntabwo niwe kuva cya gihe ntabwo nigeze nsubira iwabo, kandi ni ukuri urabizi, sinakubeshye, sinigeze nsubira iwabo w'uyu mukobwa. Yego ko. Gusa iyo munyuze gutya ndamusuhuza nyine nk'umuntu n'ubundi twabonanye, nagiye nkabona nyobeye aho hantu, ariko ntabwo ari ibintu bihoraho kuba navuga ngo ngiye iwabo. Ahubwo keca umucunge, wabona ari umujura usanzwe utiba. Ntabwo asanzwe yiba pe, ntabwo ibyo bintu None abigira. ko Ahubwo yatwiriye telefone, ibintu byapfuye guhurirana gutyo gusa, Waba n'umujura mu umukobwa busanzwe. Niyongera kuvuga ijambo rimwe ryo kuvuga ngo nagiye iwabo kwiba telefone, None se ntabwo ubu nta biri wundi burangire muntu neza. Nta wundi muntu ujya winjira iwanyu, cyangwa uwinjira iwanyu wabonye ko ari Asumani, wamubonesheje iki? Kuki utahise umufata? Namwiboneye neza. Ryari njye ko nabyutse ndahangaha, ryari naje Mu iwawe? kanya kaduvuye iwacu. Mbese kuki wamubonye ntiwamufata? Eh, wa mugani, kuki utamfashe? Ntabwo nabonye namugeraho, nashaka kuza basanga bari. None se niwe wari uri iwanyu Reka wenyine nseke nibura ko ngo kubera ko urumva ko ibyo bintu birimo ubugoryi bwinshi, biranasekeje, ngo namubonye, ngo yari ari kure sinamufata. Oya, ubu ikintu ndimo kwibaza na kumugeraho se, hariya ni kure bingana iki? Ahubwo ngewe ikintu nibaza, wari uri iwanyu wenyine ku buryo wabuze telefone, waza ukabona Asumani ukagira ubwoba bwo kuvuga uti nimvuze induru araniga? Rero telefone yanjye niyo wayijyanye, nta wundi muntu napfa kubeshera, nta nubwo ndi kumubeshera, nawe arabizi, azi ukuri. Haguruka hano utahe. Asuma, reka kwizanira. Asuma, reka uwo mukobwa w'abandi. Ariko Mbabarira. ubu urabona bataje kukunteza ngo njye nagiye kwiba Icara aho telefone. ngaho, icaraho. Telefone niba Ntabwo aba ari yawe byo. Umva nkubwire, niba telefone yabuze kandi akaba ari kuvuga ngo ni wowe, ahangaha si bo baba hano, kuki atarenze uyu muryango ngo ajye muri uyu nguyu ukurikira? Ni uko ariwe niboneye Njye ntabwo nzi neza. ibintu, Nasa amaso ntabwo nzi yanjye ikintu akora agamije. neza. Urabizi ko nawe kuva mu gitondo narinda ahangaha ndi mu kazi, akazi Akazima. nkarangije none. Usohotse hano Navuye hanze ahangaha, navuye ahangaha njye hariya hirya ryayo. Usohotse hano, urugero niyo waba ugiye ikintu gufata kiri ikintu hano n'umukobwa hanze ashobora kuba nabimenya. afite ikibazo, wowe ufite Nta ikibazo. kibazo mfite, nta Ati kibazo gute? mfite. Wowe urifata ukaza, umuntu utigeze unamubona kuva mu gitondo, ngo atwaye telefone, Kandi nawe ngo wamubonye, ngo neza. kumufata ngo birakunaniye. Ntabwo nabishobora gukundusha imbaraga. Umva, reka nkubwire. Nahisemo kuza Ubwo kubivuga butekamutwe kuko hano i nyine Kigali cyane. twaraburambiwe. Nimba wari ushakaga kuza hano, wari kuza ugakomanga, karibu wari kuyihabwa. None se Ariko ntabwo ari ngombwa ngo uze ngo Ahubwo ngo uze Asuma, uvuge wowe n'uyu ibintu mukobwa nk'ibyo hari bintu. undi mubano mufitanye? Kuko ukuntu yinjiye ahangaha mbonye atari ubwa mbere ahinjiye. Ahubwo nanjye wajya mbonye wagira ngo muraziranye. Asanzwe agenda hano? Ntabwo nsanzwe Njyewe, baza menya. ndetse umuntu uje hano bwa mbere niko urakomanga. None se washaka ngo Akomanze kangahe ahita yinjira, bivuga ngo ubu nta mubano baba asanzwe bafitanye aza na nyina, hano. akaba yaraje kumusura, akaba yijijishije kubera Kuki ataba ari we yabaje kureba? Njye naje kureba uyu nguyu ko ari we nzi neza ko ari we wanyibiye telefone. Ariko uri gutekereza Ariko neza wowe, uri Mwana. gutekereza neza. Asuma, ugiye Mama, gukomeza abantu nyitwareho bari neza. ni ukuri kw'Imana. Myitwareho neza. Kandi mbizi ko ari we wayibye, ahubwo yizaniye Umva, itabi. mbabarira, Ukuntu iryo yize. jambo nongeye kurivuga. Asuma, Udaserera. ugiye gukomeza abantu bo muri Bwiza. Udaserera. Abantu bashya nibo mwazi. Ariko urabizi ko hano ntawe utaba binemewe no gusakuza, ariko wowe reba uburyo uba utumye uza kunjagaraza. Ibaze kuba twimukiye hano turi bashyashya, tukaba dutangiye kuzana case zo kwiba. Ibibazo, utangiye no kunyita umujura. Uri umujura, ahubwo yizaniye imitahire mu kunindira. Asuma, watanze telefone y'abandi. Sinabujije ko uri kuyinshinja wayimbona. None se kuki ari we arimo kuvuga? Kuki muri mutuma muvuga nabi ni ukuri? Wazanira telefone nyitahira. Tanga telefone Wa y'abandi mukobwa we, bizana sinzi amahoro. ikintu ugamije. Gira vuba. Sinzi igitumye uri Tanga ahangaha. telefone y'abandi, muhe telefone ye wagenda. Ujya tutari ko mwayimpaye, mereza telefone yanjye nyitahire. Nta telefone yawe Kuko nigeze nanjye nta nubwo nagiye nigeze nzi gukora. iwanyu. Asuma, tanga telefone. Telefone se ndayitanga? Ndayifite. Neye Asumani ntabwo yigeze ava hano ra. Ariko nta kibazo ujya ugira mu mutungo. Asumani ntabwo Ikihe yigeze kibazo ukora asohoka. nawe muzima? Ubwo wabuze iki? Ubwo wari wabuze ikintu cyakwinjiza hano, uje wibaraguza ngo bakubye amatelefone. Naje gukora iki se? Yasohotse. Nshaka ibyanjye gusa nkataha. Si wumva? Gahore, none se ko ndeba. Asumani ngo uriya mukobwa yabuze telefone. Uyu nguyu aba muri ya nzu ya hano ku ruhande. Nese uwo mukobwa hari telefone yigeze ambona? Kandi reka mubwire nene, nawe sinzi ibintu Ntabwo usigaye. avuze ko yakubonanye telefone, None avuze ko wasohotse. Nese gusohoka ntabwo najya gukora isuku no None hanze? se Asumani? Sinsanzwe sohoka nkajya gukora Asumani, isuku hanze no muri nkajya bwiza se noneho? Aka kanya utangiye kuba umujura, muramara hano kabiri. Karabaye. Gahore. Asuma, wambabarira, ubu muri aka kanya uhakanye yuko ngo utigeze usohoka, Nera akaba yakubonye. Nese ngiye ko namubonye asohoka, none uwo mukobwa telefone Nawe yabuze ibyo avuga, mvuga azanye telefone ngatahe. Ubwo nyine mbona mbuze ibyo uvuga kubera ko byandenze. Sha Asumani, Ntabwo niba ndabona phone umukobwa nkawe ugifite, mfatanga yereza uwo ikinyoma mukobwa. nk'icyo ngicyo. Nta Ngira ngo nta ngeze abana nso. birangiye. Asumani, niba iyo telefone uyifite, tanga Ivuguruze, telefone y'uwo uvuge ibyo mukobwa bintu. rwose. Ivuguruze yo kuneza abantu. Kuko abandi si nyine. Kumwifata. Nawe uramushyigikiye ubwo ngubwo, nese ubwo Asuma, tubabarire pe, tubabarire ni Ndebe. hano hari urusaku, niba ngo wowe wajye ugifite. kumwejaguraho nkawe. Asuma, tutabipfa, njyewe urabizi, nibwo wayitwaye, yimenyereze. Ndetse nyine ko utambonye yitwaye, uri kurwana n'iki? Ceceka, ceceka. Aravuze. Urabona ukuntu uba uneje isoko, urabona ukuntu uba uneje isoko. Ceceka. N'ubwo uvuye kumuhuruza ngo Ceceka. bigende. Namubajije ngo uyu mukobwa asanzwe agenda hano, ko ahinjiye nk'umuntu usanzwe ahagenda, ngo hoya, ngo ashobora kuba ngo yaraje kureba Neyira. Ahubwo aramusanze ahita abihindura. Neyira, Neyira iki? Mwebwe mufitanye agakungu, mujya mufitanye agakungu. Agakungu se? Ubwo ni ukuntu uhise wijisha ngo se mana arahari, njye turaziranye. Mpereza telefone yanjye nitabe. Nta telefone yawe Eh, nta bagukubite. nubwo nkuzi. Bagukubite kabisa. Ahubwo mwebwe ndabakubita. Umaze iminsi Mwebwe ndabakubita. widedembya. Ndabona nazi. Widedembya, sinzi ibintu usigaye unywa muri Asuma, iyi minsi. Nayi, mwihorere, genda urebe abo bana baryama. Urabona ukuntu uba uneje Nanjye nawe. ntanarara nkareba ko Asuma. nayihabona, si wabona Ubwo ngubu se yaba yanayihishe. yayibye, yaba yayijyanye hanze. Asuma, uva nkubwire. Urega nawe uhise Uretse umushyigikiye. yewe, ntabwo sinkuvugira, simuvugira, mumeze nk'aho musanzwe mukura. Umuntu ntabwo uretse ko Reka ngo nkubwire ikintu cyiza gihari: fatira Sumani umujyane, muragize ibibazo byanyu, nibikemuka uze kugaruka nakujyana. Komera Mpereza telefone yanjye. Njyewe sinshaka komeza Reka, ntukaneze ariko bano bakobwa. Asuma, ntukaneze bano bakobwa. Uretse nkubwire, amasaha y'abana yo kuryama yageze, turakomeza guharira gutya, bararyama saa 2. None se aranjyana aho ngiye ko None nigeze se ngera ngewe iwawe? nkora iki? Ntaho ndajya rwose. None se ngewe nkora iki? Bakomeza bateze akavuyo hano. Ngwino tugende. Agateza ese arakugateza, nibyo bituma abona iyo telefone bamwibye, sinzi n'aho bayimwibye. Ahubwo wowe bura nta rwubure no gushona, reka ngiye murabona uno mukobwa urabufitanye agakungu nawe, araje arakubonye, akikubona aravuga ati atamenya ko Neyira muri bajya bajyana, aratangira kungerekaho ibyo bintu. Ahimbye Napfa telefone. guhimba Telefone telefone. nziza yose. Ayihimbwa ageze aho kuvuga ko nese ko ntigiye iwabo. Hanyuma se ibyo by'agakungu baba bafitanye ko ariko kose avuze ko amushaka? Ntabwo ubona ko ari kukujijisha? Ntabwo Ntabwo ndi uri kumujijisha, ngwino Asuma, tugende. sohoka Mpereza hano. telefone yanjye, ngwino tugende. Noneho niwe nyirukanye, usohoke. Ntabwo Tugende, mwirukanye. tugende. Njyewe None jyana n'uyu kujyana mukobwa hehe? mukemure ikibazo cyanyu, mushaka muhagarara aho hanze mukemure ikibazo cyanyu uko muri babiri. Ngwino tugende. Sinshaka ko abantu bakomeza kumva. Umure wa mukobwa we. Bayimereze. Simuzi. Ntarebe, ntabwo tujyana, yimere itahire ku neza. Ye, muhe phone ye. Abakobwa b'iminsi musigaye mwararwaye. Muhe phone ye. Ubu uravuga ati nyine Sumani, reka nze mwigwangazeho, nimba nta na Akwigwangazeho telefone se? ngira Kwigwangazaho. ayingurire, nanjye ntayo mfite, nanjye ntayo mfite. Rero Bamereze telefone wahiye. yanjye. Waguye ku busa, wahiye. Ahubwo isohokere babuja ngo Ariko gasohoke Asuma, wajya nikomeze wubaha akazi kawe. abantu. Ubu abuze telefone ngo nawe ujye Ahubwo kubimugurira. niba utanyubashye woje kukuneza ngo nibyo telefone. Ngande. Urumva we yanyubashye se? Ngaho noneho njyewe nyubaha, fatana nawe musohoke. Ubwo ni wowe unsohoye. Tugende. Ariko ntabwo ngiye kubw'uyu Njyewe mukobwa. sinkwirukanye, mujyane mujye gukemura ikibazo cyanyu, uze kugaruka. Kandi njye nta kibazo Tureke mfite abana n'uyu baryame, mukobwa. nanjye nigendere. Tugende, telefone yanjye. Ubu se ndabikemura gute koko? Ese ubwo muja njyewe ngiye gusohoka. Hano nta kamera ngira, wa mukobwa we. Urumva nta kamera ngira ahangaha ngo nakurebera ko byibura yaje ngo agere aho ayitsinda. Tugende, ntarebe, tugende iwacu tugira kamera, urabireba, urebe ukuntu yari ari kugenda yububamo. Ariko nsanze Tugende. Turamutse dusanze njyewe atari njye wayitwaye, ntigeze ngera n'iwanyu. Tugende. Ntabwo- Tubimwereke. Nanjye ahubwo ndahita nanga ikirego kuri Keca. RIB ndetse. Twagiye. Njyewe mbaherekeza se mujyane muri babiri? Ubwo si izo case njye nazijyana? Bakasuma, ni ukuri ko imana Nta telefone kibazo. y'abandi. Ubundi ujya ugira wowe ma kwifata Telefone ukaza y'abandi ukavuga yigarura. ibintu nka biriya njye Kinga aha ngaha. ntanazi. Kinga. Ariko mabuja, nawe ubu ntereranye gute? Uba uvuze ngo Mbabarira. umuntu ajyane anambeshye. Egerayo va, si bafite kamera, genda bakurebe. Mabuja, nawe warahindutse. Wowe. Mama, muri kamera z'iwabo bakubonye, muri kamera z'iwabo bakubonye. So abantu mwarebye prank, murabeho mwakoze.